tugutore wowe Green Party kugira ngo igihugu kigira umutekano urambye kandi nabo bawurinda bose babeho neza mu macumbi meza n'umushahara uzira ku gihe kugira ngo ireme ry'uburezi rigerweho kandi neza no ku bushobozi bwa mwarimu bugomba kumera neza urumuri n'igisubizo cy'ibyo byose ni Green Party ni Green Party tora Green Party aho buri muturarwanda yibona Green Party icyizere cy'ejo hazaza tora Green Party igisubizo cy'abanyarwanda Green Party umusanzu mu kubaka igihugu igihe kirageze cyo guhinga no kwihaza mu biribwa tugatunganirwa tugasagurira n'amasoko itangaza amakuru itezwa imbere hashyirwaho minisiteri yaryo niyoho bityo buri muturarwanda aryibonemo urumuri n'igisubizo cy'ibyo byose ni Green Party ni Green Party tora Green Party aho buri muturarwanda yibona Green Party icyizere cy'ejo hazaza tora Green Party igisubizo cy'abanyarwanda Green Party umusanzu mu kubaka igihugu tuzateza imbere demokarasi dushyigikira umuco w'ibiganiro n'abandi batavuga rumwe na leta bityo u Rwanda rubeho rutagira abanzi kandi rutikanga intambara ngaho reka ijwi ryawe izaba inkingi ya mwamba n'umusanzu ukomeye mu guhindura amateka y'uru Rwanda urumuri n'igisubizo cy'ibyo byose ni Green Party ni Green Party tora Green Party aho buri muturarwanda yibona Green Party icyizere cy'ejo hazaza tora Green Party igisubizo cy'abanyarwanda Green Party umusanzu mu kubaka igihugu tora Green Party aho buri muturarwanda yibona Green Party icyizere cy'ejo hazaza tora Green Party igisubizo cy'abanyarwanda ndagira ngo dutuze nyakubahwa perezida w'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije ba nyakubahwa mugize komite y'ishyaka ku rwego rw'igihugu ndetse no mu turere ba nyakubahwa bakandida nyakubahwa mwaje muhagarariye ubuyobozi bwite bwa leta mbanje kubasuhuza ngo mugire amahoro ngiye gutangiza ibiganiro nitwa Tuyishime Deo nkaba n'umunyamabanga ushinzwe itangazamakuru n'itumanaho mu ishyaka Green Party ndagira ngo muri aka kanya dusabe kugira ngo dutangire iki gikorwa cyo kwamamaza abakandida tuziranye nagira ngo sabe abayobozi b'ishyaka bari ahangaha ndahera ku muyobozi w'ishyaka Green Party ku rwego rw'akarere ka Muhanga niba hari nahaguruka dusohoze Green Party oye kirageze demokarasi aho nagira ngo nsabe umuyobozi w'ishyaka Green Party ku rwego rw'intara y'Amajyepfo niba hari ahaguruka dusohoze Green Party kirageze cya demokarasi noheza
murakoze cyane. Ndagira ngo nsabe abagize abakomiseri bari ahangaha nibahaguruke badusuhuze, abakomiseri b'ishyaka Democratic Green Party. Murakoze cyane. Reka dusabe abayobozi b'uturere n'intara bari ahangaha kugira ngo twihutishe gahunda, bose bahagurukire icyarimwe. Green Party oye! Murakoze cyane. Reka dusabe madamu umubitsi w'ishyaka Green Party ahaguruke, nsabe basuhuze. Oye, oye, oye. Oye, oye, oye. Kirageze cya demokarasi ni heza. Madamu Aime ahaguruke, umunyamabanga mpuzabikorwa adusuhuze. Oye, oye, oye. Reka nsabe visi perezida wa reka nsabe umunyamabanga mukuru w'ishyaka Green Party ahaguruke adusuhuze. Green Party oye! Oye, oye, oye! Green Party oye! Oye, oye! Igihe cy'iki cya demokarasi murasobanutse. Murakoze cyane. Ndasaba visi perezida wa kabiri Bwana Gashugi Leonard na visi perezida wa mbere Madamu Mahombi Karine badusubize icyarimwe. Oye, oye, oye. Oye, oye, oye. Kirageze. Kirageze. Demokarasi. Reka dusabe perezida w'ishyaka Democratic Green Party ahaguruke adusuhuze. Green Party oye! Oye, oye, oye. Akarere ka Muhanga oye! Oye, oye, oye. Repubulika y'u Rwanda oye! Oye, oye, oye. Abikabadaba oye! Oye, oye. Ndabakunda cyane. Aho. Amasuhuze cyane. Hari abantu nagomba kwikuza muri rusange. Reka nsabe abakandida depite barangajwe imbere na nyakubahwa perezida w'ishyaka Dr. Frank Habineza bahaguruke, abakandida depite. Green Party oye! Green Party oye! Oye, oye, oye. Murasobanutse. Murakoze cyane ngo murasobanutse. Murakoze cyane. Reka dusabe umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mushishiro ahaguruka dusuhuze. Ndagira ngo amajwi menshi cyane. Ndagira ngo musabe n'akanya aduhe ikaze mu murenge we. Nyakubahwa muyobozi, ijambo ni iryanyu. Barakoze umusangizo w'amagambo. Ngira ngo mumaze iminsi mubyumva ko turimo twitegura amatora y'abagize inteko ishinga amategeko, umutwe w'abadepite. Nk'uko rero igihugu cyacu kigendera ku mahame ya demokarasi kandi kikimakaza umuco wo gukorera mu cyo no mu bwisanzure, imitwe ya politiki itandukanye ndetse n'abantu ku giti cyabo bahawe umwanya batanga ibyangombwa byabo muri komisiyo y'amatora kugira ngo bazabashe guhatanira imyanya yo kwinjira mu nteko ishinga amategeko, umutwe w'abadepite. Abujuje ibyangombwa byasabwaga
barakiriwe, none kuri uyu munsi tariki ya 13 nibwo hatangiye igikorwa mu gihugu cyose cyo kwiyamamaza kuri ya mitwe ya politike ndetse n'abakandida bigenga kugira ngo bamanuke bajye hirya no hino mu gihugu, bageze ku baturage imigabo n'imigambi yabo, bamenyeshe abanyarwanda, baha ubutumwa bw'abanyarwanda kugira ngo koko abanyarwanda bazabashe kwitorera kandi koko nk'uko nabivuze hakurikijwe amahame ya demokarasi. Ni muri urwo rwego ishyaka Green Party kuri uyu munsi ryahisemo gutangiriza ibikorwa byaryo byo kwiyamamaza hano ku Kabadaha. Tukaba rero nk'ubuyobozi bw'umurenge wa Mushiro hano duteraniye tubahaye ikaze kandi tubabwira ngo mwisanzure. Tukaba rwose twabakiriye hano, tukaba tugira ngo tubahe umwanya rero tutabatindiye mugeze ubutumwa bwanyu kuri aba bari hano, ubundi rwose tubahaye ikaze. Murakoze. Amashimwe cyane. Green Party oye! Green Party oye! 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 Igihe kirageze ikihe cya demokarasi. Amashimwe cyane. Fata amakara ucane imbabura, shyiraho amazi meza guhayifu. Twagiye abari mu mwuka, abari mu mwuka bari hehe? Abari mu mwuka, abari mu mwuka. Green Party oye! Green Party oye! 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 Hanyuma rero murabizi ko dufite abashyitsi b'imena mu murenge wacu wa Mushishiro. Hagati aho igiterane cyacu kirakomeje kandi n'umuvugabutumwa wacu nawe turagira ngo tumwakire mu izina rya Green Party. Green Party oye! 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 Ngo nimutavuga cyane ntabwo aza. Green Party oye! Kuva iwabo muri Koreya ko mumureba uku nguku rwose. Aha. Ngira ngo twamuha ijambo. Good. Inta. Muraho. Inta. Namwe muraho. Nikandi kati kunya. Ngo kuva yagera ahangaha muri iki gihugu Nikinu kwati kuwa. ariko akakandagira ahangaha Nakandi kichikinywa. yabakunze arumva mwese yabasoma. Nikani kunya. Murabona abantu bicaye ahangaha, Nakandi kunwa. akimara kubabona Nakati kotikana. yahise yumva yaceza akabyina Nakati kotikotika. akongera akagira ati akabyina kubera ibyishimo. Nakati kunwa. Ariko abantu bicaye ahangaha, Nakati kunyana. murabona umugabo wicaye hariya Nakati kunwa. aragira ngo amusuhuze, ni gitifu wacu Nakanjika. ngo kuko yaduhaye ikaze neza. Nuko nakacha. Kuki mutamuha amashyi gitifu? Nuko anaka. Aramusuhuje. Nakajukina. Mwebwe kuki nta mashyi mwamuha nk'umuyobozi wacu usobanutse? Nakanyikuta. Hanyuma tugarutse ahangaha Nukuti kacha. ntimugire ikibazo hano. Sorry. Nakatika. Ngo reka basomere Nakinuko kanchi. ahangaha kuri uno munsi kuri uno murenge. Nakani nuko kwatia. Ngo rwose twagize umugisha mwinshi cyane. Nakati tuti ya Green Party. Kubera Green Party yadusuye Nakuti kwanda Mushishiro. hano mu murenge wa Mushishiro. Nakuti yatika. Ariko mwishimira abakandida ba Green Party. Nakuti kwa. Kuki mutabaha amashyi? Nakuti kanira. Ni kuki mutabaha amashyi?
nakati kanyi tukunyiga nikuzitaka murabona uko mubareba uko nguko baje guhindura baje kuba igisubizo bagahindura ubuzima bwacu ahangaha nakati kanyi nakigana natusuku wandita murabona abo bana bose bari ahangaha ngo baziga amashuri meza mu minsi iri imbere kuki nta mashyi mutanga nakotokwa hanyuma nakutukotuta aragira ngo twese dukutukwatiza dushimire Imana tukwatika chikunina kandi twishimye twese nakanyatya nakutikanyike chishakana nikuzikisaga Green Party n'abaturage bamushikiro ai shikaye ndikaye tichakaye tu Green Party okocha kwandya Tanchikisa tuwakwa amasi menshi cyane ndiyo ngo mbasobanure nihuse ngo ku itariki 3 abakandida bacu ba Green Party kuba babanjirije ahangaha muri uno murenge wa Mushishiro ni ukugira ngo twereke yuko batwishimiye eko ikinyarwanda ndagerageza gakeya ngo ikinyarwanda arakigerageza gate nimba nanjye navuga mu gikoreya njyewe ndi umuzungu nawe ni umuzungu kuri ubu ariko ni ukuvuga ikinyarwanda ndagikunda cyane ngo kubera ukuntu akunda ikinyarwanda mwese murimo kubyumva ariko mu by'ukuri ibintu bya Green Party ndabikunda cyane ariko Green Party byo nagahebuzo kuko abikunda cyane n'ubwa mbere ngeze muri Afurika n'ubwa mbere ageze muri Afurika mu Rwanda nabwo n'ubwa mbere mu Rwanda nabwo n'ubwa mbere ariko nkunda Green Party ariko akunda Green Party kubera gahunda nziza ibintu byose ni icyatsi kibisi ibintu byose ni icyatsi kibisi imigozi y'ibijumba rutayizi murayizi harutayizi imigozi y'ibijumba ni burayi turayigira ni burayi nguraba amashyi menshi cyane tuzatora Green Party sibyo tugomba gutora Green Party Green Party oye Green Party oye Green Party ni nda Green Party ni nziza Green Party intinga Green Party dufite imigambi myiza mu Kishinwa kuvuga oye avuga nya Green Party inja nya ahantu harireze abashaka kubyina barihe abashaka kubyina twahagurutse ahubwo DJ mushyiramo akaririmbo tubyine Bibiliya yanjye mwana niyo mshashije bavugana tingo ahantu harireze mureke Imana telefone amasi twagiye fata amakara cyane mbabura sira amazi Green Party raduhaye tuzatora Green Party dusubiremo tuzatora Green Party oye urakoze cyane tutangazwa n'ibigwi byawe imigambi ufitiye abanyarwanda turagukeneye urasobanutse twitore garagara urugisubizo ibigo tukuri inyuma ukeneye urasobanutse twitore
rero turanezerewe tugiye mumfashe kugira ngo twakire umuyobozi mukuru w'ishyaka Dr. Frank Habineza dukoma amashyi kugira ngo aze atwakire. Party oye! Murasobanutse, reka tumuhe mikoro. Green Party oye! Oye, oye, oye! Akarere ka Muhanga oye! Oye, oye, oye! Repubulika y'u Rwanda oye! Oye, oye, oye! Turishimye cyane kuba twongeye kugaruka mu karere ka Muhanga, ariko kuri njyewe navuga ko hano ni iwacu kubera ko papa avuka hano mu karere ka Muhanga, so ubwo ntabwo nabasuye naje iwacu. Iwacu muraho Raho dore hariya hakurya rwose, iwacu hariya hakurya muri Buringa, urumva hano ni Buringa naho harya cyahita muri Buringa cyare Rugendabari, ni mu murenge wa Rugendabari. Ndumva nta tujyana n'amaguru, yumvuye hano najyayo n'amaguru, ntabwo ari kure. So turishimye cyane kuba tugarutse hano muri Muhanga. Umwaka ushize twarahaje kandi twarishimye, n'uyu mwaka turagarutse, ariko gahunda itugaruye itandukanye n'iyo tuzanye umwaka ushize. Tuje noneho kubasaba amajwi kubera amatora y'abadepite mwese muzi azaba mu kwezi kwa 9. Ishaka ryacu riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda ariyo Green Party ikaba yatanze abakandida 32 kandi bamaze kwemezwa na komisiyo y'igihugu y'amatora. Abakandida bose twazanye nabo, kumwe nabo hano byo kubabereka mu kanya mubabone. Gusa itandukaniro ry'aya matora nayo bushize, ayo bushize twatoraga umuntu, ariko kuri iki gihe tuzatora ishaka. Muzatora ari kiragantego muzabonaho ni inyoni y'ikizu, aho niho hari Green Party, niho muzatora mukaba muradutoye kujya kuvugira, kujya kuhagararira mu nteko ishinga amategeko, tukaba intumwa zanyu. Nongeye gushimira umuyobozi w'umurenge watwakiriye, dushimira na meya w'akarere nawe watuhaye ikaze, ndetse dushimira n'abashinzwe umutekano kuba nabo batundiye umutekano neza kuva mu gitondo kugeza kuri aya masaha, ndetse tukaba turi bukomezanye nabo ko nituvana tujya mu mujyi wa Muhanga. Turashimira n'abandi bari mu nzego zitandukanye za leta, tuzi ko turi kumwe hano n'abavuye mu kigo cy'igihugu gishinzwe imiyoborere RGB, abari muri Gender Monitoring Office bashinze by'uburinganire n'abandi batandukanye bose, mwese turabakiriye, ndetse n'abanyamakuru batandukanye namwe turabakiriye. Ngo munyemerere banze mbereke abakandida mbere ko dukomeza. Abakandida mwese mwazana imbere. Green Party oye! Oye, oye, oye! Green Party oye! Igihe kugira ngo umugore akomeze ahabwe ijambo, ije kurengera ibidukikije na demokarasi, bamwe tuyitore Green Party, ije kugira ngo amahoro n'umutekano byimakazwe, ije kugira ngo umugore akomeze. Voilà. Barakoze cyane abakandida. Dufite ihame ry'uburinganire, najya mbwira abo muri Genda baje ko twaryubahirije. Tushobora kuba abadamu bagiye inyuma cyane, ariko ngira ngo bashatse baza n'imbere kugira ngo aba Genda babone ko tutabesha. Ngira ngo bagenda bayibonye. Abagore dufite kuri liste ni 14, abagabo bakaba ari 18. Murumva yuko hafi ari 50% byose bingana, kandi murabona ko abenshi ari abajene, n'abajeni bafite imbaraga zo gukorera igihugu, ariko n'abakuru barimo. Twese tubibangirirane, tuzafatanya twese kugira ngo tubake igihugu cyacu. Nuko nabashimiye abakandida, mwakongera mukicara. Murakoze cyane.
ahabwa ijambo ije kurengera ibidukikije na demokarasi irambe tuyitore Green Party ije kugira mu mahoro n'umutekano byimakazwe ije kugira mu mugore akomeze ahabwa ijambo ije kurengera ibidukikije na demokarasi irambe tuyitore mu bigwi byayo. abakandida banyu murababonye nkuko tubivuze itariki 3 z'ukwa 9 nukuzatora aho mubona iyi nyoni mubona y'ikizu abandi bakayita kagoma ni inyoni ifite ubwenge bwinshi cyane mu nyoni zose kubera ko ni inyoni bavuga ko ishishoza ntabwo ipfa kurya ibyo ibonye kandi iyo ishaje ntabwo ipfa iragenda ikagwa ku rutare ikaryama ikiyuburura ikongera ikaba mujeni ikongera igasimbuka igasubirayo niko bimeze muzayibaza niko iyi nyoni y'ikizu ukuntu imeze ireba kure ishobora kuba iri mu giti hejuru ikabona ifi iri mu mazi ikavayo ikajya mu mazi ikafata ifi ikagenda nta yindi nyoni ishobora kubikora ibyo nuvuga ngo ireba kure irashishoza niyo mpamvu twayihisemo kubera ko twabona ko ari ikintu natwe yaduha imbaraga zo kureba kure kandi natwe twarebye kure kandi nayo irihangana nkuko nababwiye irihangana cyane natwe turihangana kandi tuhanganiye byinshi ku buryo byaduhaye amasomo menshi yo kuba dushobora gutera imbere no guteza igihugu cyacu imbere mu migabo n'imigambi yacu dufite byinshi gusa icyo nababwira nuko abatumvise mu mwaka ushize imigabo ni ya yindi imigambi ni ya yindi twavuguruyemo gakeya kubera ko mu byo twavugaga hari ibyo leta y'u Rwanda yashoboye kuhita ikosora kahita ibikora kandi na leta y'u Rwanda turayishimira kuba yarumvise ibintu byacu ikahita ibikosora kugira ngo abaturage bamerewe neza hari byinshi twasabye byakosowe ariko hari n'ibindi bitarakosora cyangwa bitarakorwa tugira ngo tuzagere mu nteko ishinga amategeko tufatanye n'abandi bazaba bariyo kugira ngo tubikosore cyangwa tubitunganye bigere neza hari gahunda dufite zitandukanye zijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi aho twifuza ko twese u Rwanda twagira ibiryo bihagije buri muturage agahinga ibiryo akihaza n'umuryango we ndetse akajya n'ibyasagurira isoko tureba ukuntu twavugurura gahunda y'ubuhinzi hakabaho n'umwagoronome ku rwego rw'akagari umwagoronome ushobora kutugira inama uko tuzajya duhinga kandi tukajya duhinga n'ibintu bitatwangiza tukashyiraho na gahunda y'igihugu ishinzwe umutekano w'ibiryo hari ibintu mushobora kuba mubizi imbuto mvaruganda za Burayi z'ibigori bazana ukazishyira mu butaka ariko ukayitera rimwe ntuzongere kuyitera ni ukubirya ibwo bikabirangiye n'izo z'ibishimbo ziraza n'ibitoki baza ukagitera rimwe ahubwo bikahita byangiza ubutaka ibyo byose tugomba kureba ukuntu tubikumira ukagira umutekano ku biryo wagira iyo mbuto ukaba wayitera ariko nk'uko kera twateraga imbuto ukasarura ariko ukazongera ugatera ariko izi mbuto zigaye ziza utera rimwe bikarangira zimeze nka za nkoko zikurira ukwezi kumwe nuko nazo biba bimeze byose nta mutekano biba biduhaye ubwo tuzashyiraho iyo gahunda y'umutekano w'ibiryo tubone ibyo biryo tugena uwo mutekano kugira ngo tubone ibyo bihagije ariko bitatwangiza bitatangiza n'abana bacu gahunda nziza y'ubutaka n'ubundi tuzayikurikizaho nkuko tuba tuyifite gushize yuko tuvugurura itegeko rijyanye n'ubutaka uriya musoro w'ubutaka turebe ukuntu wazavaho kugira ngo tube twasubirana uburenganzira ku butaka bwacu turumva ko mu minsi ishize bongeye kubyigaho ariko ntabwo byakemutse kuko umusoro w'ubutaka uracyahari nitugira imana tuzongera tubiganireho n'abayobozi bandi turebe ko uwo musoro wavaho nibura n'abari i Kigali bakagira uburenganzira ku butaka bwabo kuko buri muntu wese uri i Kigali ubu nta butaka agira arakodesha ubutaka cyangwa icyo kibanza kuri leta kandi gakondo ni ukuvuga nta burenganzira tuyifiteho ubutaka bwose ni ubwa leta turifuza ko leta yagira ubutaka bwayo n'abaturage bakagira ubutaka bwayo kandi turumva ko byashoboka bizashoboka ibi nabyo biri muri gahunda yacu gahunda y'umutekano turacyayifite birakomeye umwaka ushize twari tuvuga ko tuzazana icyogajuru kitufashe mu kurinda umutekano twaze kwishima
ko leta y'u Rwanda yemeye kuzana icyogajuru ako kantu magaye amashyi leta y'u Rwanda icyogajuru baracyemeye ko kizaza ariko gahunda ntabwo twayirekeraho n'ubundi ikoranabuhanga tuzarikomeza mu mutekano kugira ngo turebe ko turinda imipaka yacu dukoresheje ikoranabuhanga kandi turebe ko n'abashinzwe kurinda umutekano ari abasirikare ari abapolisi n'abandi bose ko nabo imibereho yabo yazamuka ni ukuvuga ngo umushahara wabo we wazamuka base bakagira n'amazu yo kubamo. Iyo gahunda tuzayikomeza kandi turizera yuko dufatanyije n'abandi bizashoboka. Gahunda ni ndende, ibya mituweli nayo tubifiteho gahunda murabizi, twayibuze umwaka ushize hari iyo batangiye gukosoraho kuri mituweli. Twifuzaga yuko umuntu abonye mituweli ahita yivurizaho, twumvise ko batangiye kugenda babyumva, ariko ntabwo birakemuka neza. Tuzongera kubikora ubuvugizi kugira ngo mituweli ibigire agaciro neza nuko abandi bafite ubundi bwishingizi bafite agaciro, ndetse n'iyo miti ibe yaboneka neza. Tuzabigarukaho mu gahunda y'ubuzima turebe ko twabikemura neza. Kubera ko uyu mwaka turi mu kwemeza tuye abantu 32, nagira ngo sabe n'abandi bakandida babiri baze hano. Ndasaba Madame Vice Presidente na Secretary General baraza nabo twaha ijambo nabo bagira akantu gatoya batubwira ku migabo n'imigambi. Murakoze cyane. Green Party oye! Green Party oye! Muraho murakomeye. Green Party oye! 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 Green Party oye! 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 Murasobanutse. Abanyabuhanga muri ahangaha mwaje gukurikirana imigabo n'imigambi y'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije. Dufite byinshi twabapfunyikiye, ariko muri ibyo byinshi twabapfunyikiye ndashaka kubabwira ku burezi. Ndabasaba ko gutora Green Party muzaba mutoye abazabahagararira mu nteko ishinga amategeko kandi ikabahagararira neza. Izaharanira ko hajyaho itegeko rirengera uburezi, tuzamura mwarimu, tumuzamurira umushahara ku buryo umushahara we uzagendana n'ibiciro biri ku isoko. Kuko mwarimu afite inzara nta burere yaha abana bacu. Igihe umushahara we uzaba wazamutse, ibitunga urugo rwe abone guha abana bacu uburere bwiza. Tuzaharanira ko hajyaho amategeko afasha abanyeshuri, agabanya impinduka za hato na hato mu burezi. Murabizi hari igihe habaho uburezi bw'imyaka 6, imyaka 9, imyaka 12. Izo mpinduka zose zigira ingaruka ku bana bacu, ariko Green Party nimara kugera mu nteko ako kajagari kose izakagabanya. Tuzaharanira ko umwana ajya ku ishuri ahazi. Ni kuri bwa butaka batubwiye tuzahinga, dusaguriza n'amasoko, twihaza mu biribwa. Tuzaharanira ko habaho gahunda ihamye y'indimi, aho usanga mu myaka 3 biga Icyongereza, indi myaka bakavanga Icyongereza n'Igifaransa, ugasanga abana bibuze icyiciro bajyamo. Ugasanga aho umwana avuga Icyongereza undi akavuga Igifaransa, mbese bikabavanga. Mu nteko ishinga amategeko Green Party nigeramo tuzashyiraho ihame ry'uburezi ku buryo hajyaho iringaniza ry'indimi. Uwize Icyongereza yige n'Igifaransa, indimi zose zigira amasaha angana. Atari ukuvuga ngo Icyongereza kiragira amasaha 6, Igifaransa kigira amasaha 3. Oya, Green Party mu nteko ibyo byose izabivanaho. Hajyeho iringaniza ry'uburezi, indimi zigwe kimwe, kuko usanga abana badindira mu ndimi, aho umwana atisanga mu rurimi runaka. Icyo ngicyo kidindiza abana bacu mu burezi.
hari gahunda nyinshi abandi barazivuga, ariko nabasabaga amajwi babwira ko gutora Green Party ikabahagararira mu nteko ishinga amategeko ni nk'uko mwakwigirayo. Mu by'ukuri nta gihombo muzagira nimutora Green Party ikabahagararira mu nteko. Tuzababera abavugizi beza, aho tuzajya tumanuka tukumva ibitekerezo byanyu tukabizamura mu nteko ishinga amategeko tukabyigaho. Tuzakurikiranira ko amategeko twashyizeho anogeye abaturage kandi ko ababishinzwe babishyize mu bikorwa. Ndabasaba amajwi yanyu. Gutora Green Party nta gihombo nk'uko nabivuze, kuko ishyaka Green Party ni urumuri n'igisubizo cy'abanyarwanda. Murakoze. Green Party we! Green Party we! Green Party we! Oye, oye, oye! Amaraso mashya hoye! Oye, oye, oye! Imbaraga mu rubyiruko hoye! Oye, oye, oye! Ubwisanzure mu bitekerezo hoye! Oye, oye, oye! Iterambere ritajegajega hoye! Oye, oye, oye! Urumuri n'igisubizo cy'abanyarwanda hoye! Oye, oye, oye! Kwihaza mu masoko hoye! Oye, oye, oye! Murasobanutse cyane, ndumva ngerageje kubivugamo gakeya, ariko nunganiye bagenzi banjye ibyo bamaze kutugezaho muri gahunda y'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda. Nta kibi na kimwe kirimo, ibirimo byose nibyo kugira ngo abanyarwanda babeho neza. Kubera ubushishozi nk'uko umuyobozi Dr. Frank Habineza yabivuze, burangwa n'ishyaka bugaragarira no mu birango by'ishyaka harimo ikizu, hazamwo n'ikindi kirango cy'uburumbuke, igihwagari cyangwa tournesol. Ni ikimenyetso kigaragaza iterambere. Niyo mpamvu mbaganirizaho ku bukungu mbabwira ko ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda ritibagiwe ubukungu ku banyarwanda ndetse no ku batuye igihugu cyacu niyo baba ari abanyamahanga. Ishyaka ryacu rizashyira imbaraga mu bukungu, aho mu bukungu tuzongeramo ihame ry'uburenganzira mu gucuruza cyangwa kwiteza imbere, aho abantu bari muri business batazaba bafite bariyeri cyangwa imbogamizi na zimwe zo gukora akazi kabo k'ubucuruzi. Aho niho tuvuga ko tuzirinda ko cyangwa tuzahangana n'abantu biharira amasoko, ntihabeho ipiganwa yisanzuye ku buryo hatabaho kuvuga ngo iriya kampani yahariwe amasoko yose nta wundi muntu wemerewe gukora kiriya. Tuzi ibijyanye na transport, aho usanga mu gihugu hose hariho sosiyete zitarenga 2-3, abandi ushoboye kugurisha umurima wawe cyangwa kusarura muri umwaka ukavuga utireka nigurire ka minibus kamfashe gushaka amafaranga, asanga urasabwa kwinjira muri transport company imwe iraho kandi hari amafaranga igusaba. Aho tuzashyiramo imbaraga ku buryo umuntu wese wagize icyo yigomwa kugira ngo agire icyo ageraho yoroherezwe, ye kuba yagira imbogamizi na zimwe ahura nazo. Aho muri rusange yaba ari mu buryo bwa transport, yaba ari mu bucuruzi busanzwe, yaba ari ubuhinzi, hose tuzaharanira ko abantu bashaka kwiteza imbere boroherezwa. Muri byo hazabamo kubashyigikira, haba mu bujyanama, haba kubashakira impuguke, aho kubashyiriraho imbogamizi, ahubwo tuzaborohereza. Abikorera tuzashyigikira ko icyo bita centre de commerce cyangwa izi ntoya centers, small centers zahozeho cyangwa n'ubungubu zihari, zirushaho kubona ibikorwa remezo, ari amashanyarazi, ari imihanda, ari uburyo bwa telecommunication, uburyo abantu batazirirwa bashakisha ngo nibagira amafaranga ageze kuri runaka barimuka bave Rusizi cyangwa Nyamasheke cyangwa ahangaha muri Mushishiro,
ngo bagiye gukorera business i Kigali boroherezwe kuguma muri centre zabo kandi ziba ari centre ziryoshye zishimishije zidatuma umuntu agira ipfunwe ko yashigajwe inyuma n'amateka. Ubwo ni uburyo bwo guteza imbere imijyi mito hifashishijwe kubaha iby'ingenzi bikenewe n'i Kigali tubonayo, ari mu buryo bwa telecommunication, ari mu buryo bw'ubucuruzi, kugezwaho ibyangombwa byose. Tukiri ku bukungu, tuzashyigikira ko ubukungu bwacu buba ari ubukungu bushingiye no ku nganda ariko zidahumanya ikirere, kubera yuko ishyaka ryacu nanone ntitwakwibagirwa ko ari ishyaka rishinzwe kurengera ibidukikije. Abantu biteza imbere, abakomeye cyane babeho bashyireho inganda, kandi inganda zabo ziba ari inganda zitanga umusaruro urambye, kuko hashobora kubaho inganda ariko zikaba ari inganda zifite igihe gito, inganda zihumanya ikirere, inganda zituma habaho indwara zitandukanye. Ibyo nabyo tuzabyamagana nk'ishyaka rirengera ibidukikije kugira ngo habeho ubukungu burambye, ubukungu bufite buzana ubuzima bwiza n'imibereho myiza mu buryo burambye. Ndumva n'abatindiye, ntabwo nava aha ngaha ntavuze nanone ku burenganzira bwa muntu cyangwa kwisanzura mu bitekerezo. Aha tuzashyigikira itangazamakuru kugira ngo itangazamakuru cyane ryigenga, private media, ishobore gukora akazi kayo itavugirwamo kandi ihabwe n'ubushobozi haba ari ku masoko. Ibyo bizadufasha kugira ngo habeho igihugu mbese abantu bafite ibitekerezo bitandukanye kandi bashobora kubitanga bisanzuye, bishimiye ko bavuga icyo batekereza ntaho niganwa ijambo. Green Party oye oye, iterambere oye oye oye, umutekano oye oye oye. Ntabwo natinda cyane, ariko ntabwo tuzigera twirengagiza ko ibyo byose bitagerwaho nta mutekano. Umutekano niyo nkingi ya mwamba, ntabwo rero twabyirengagije. Mu bivugwa Dr. Frank yavuze by'icyogajuru, icyogajuru kizadufasha no mu bijyanye n'umutekano, aho tuzaba tuzi neza ko ubuyobozi cyangwa inzego zishinzwe umutekano ziwumestiriza cyangwa ziwumasteringa neza, harimo ko izo nzego nazo zizahabwa ubushobozi haba ku mushahara, haba ku bikoresho by'iterambere bya tekinoloji bizifashishwa kugira ngo naho umuntu atageze amaso ashobore kuhageza ikoranabuhanga. Murakoze, murakarama, mutora Green Party mwese igikumwe cyanyu cyangwa ikaramu yanyu iri ku nyoni ya Kagoma. Murakoze cyane, murakarama. Green Party oye oye oye, Green Party oye. Nuko ndashimiye cyane abakandida bacu batugeze imigabo n'imigambi, mwakongera mukicara. ije kurengera ibidukikije na demokarasi hamwe tuyitore. Green Party ije kugira amahoro n'umutekano byimakaze, ije kugira umugore akomeze ahabwe ijambo, ije kurengera ibidukikije na demokarasi hamwe tuyitore. Green Party nimuze tuyitore, duhamye neza ko ishoboye, n'imbaraga z'urubyiruko n'icyizere cy'ejo hazaza. umurongo mwiza w'abaturarwanda. Green Party ishyize imbere iterambere, idore u Rwanda rukomeze kujya imbere, imakaza demokarasi. ije kugira amahoro n'umutekano byimakaze, ije kugira umugore akomeze ahabwe ijambo, ije kurengera ibidukikije na demokarasi irambe tuyitore. Green Party ije kugira amahoro n'umutekano byimakazwe, ije kugira umugore akomeze ahabwe ijambo, ije
n'amahitamo meza, kurwanya ruswa ndetse no guca akarengane, guharanira uburenganzira bwa muntu no kwimakaza amahoro. ije kugira amahoro n'umutekano byimakazwe, ije kugira umugore akomeze ahabwe ijambo, ije kurengera ibidukikije na demokarasi irambe tuyitore Green Party. ije kugira amahoro n'umutekano byimakazwe, ije kugira umugore akomeze ahabwe ijambo, ije kurengera ibidukikije na demokarasi irambe tuyitore Green Party. Tora, Green Party, tora, tora, Green Party, tora. ije kurengera ibidukikije na demokarasi irambe tuyitore Green Party. ije kugira amahoro n'umutekano byimakazwe, ije kugira umugore akomeze ahabwe ijambo, ije kurengera ibidukikije na demokarasi irambe tuyitore Green Party. Nimuze tuyitore duhamye neza ko ishoboye, n'imbaraga z'urubyiruko n'icyizere cy'ejo hazazayo. umurongo mwiza w'abaturarwanda. Green Party ishyize imbere iterambere, idore u Rwanda rukomeze kujya imbere, imakaza demokarasi. ije kugira amahoro n'umutekano byimakazwe, byimakazwe. ije kugira umugore akomeze ahabwe ijambo, ije kurengera ibidukikije na demokarasi irambe tuyitore Green Party. ije kugira amahoro n'umutekano byimakazwe, ije kugira umugore akomeze ahabwe ijambo, ije kurengera ibidukikije na demokarasi irambe tuyitore Green Party. Twamenye byinshi mu bigwi byayo, kuyitora n'amahitamo meza, kurwanya ruswa ndetse no guca akarengane, guharanira uburenganzira bwa muntu no kwimakaza amahoro. ije kugira amahoro n'umutekano byimakazwe, ije kugira umugore akomeze ahabwe ijambo, ije kurengera ibidukikije na demokarasi irambe tuyitore Green Party. ije kugira amahoro n'umutekano byimakazwe, ije kugira umugore akomeze ahabwe ijambo, ije kugira amahoro n'umutekano byimakazwe, ije kugira umugore akomeze ahabwe ijambo, ije kurengera ibidukikije na demokarasi irambe tuyitore Green Party.
Green Party oye! Green Party oye! Igihe aho amashyi menshi cyane. Banyamahanga rero tugeze kuri iki kibuga tuje kwamamaza abakandida b'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda. Twagira ngo mwicare mutuze, ibyicaro ni ibyanyu, dusangire ibiganiro twumva amahame y'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda, twumve imigabo n'imigambi kugira ngo mu gutora tuzashishoze. Gushishoza nta kundi ni ugutora ishyaka rifite impinduka, rizanye impinduka, niryo rizakora ubuvugizi kuri gahunda zose, kandi ni ishyaka ridaharanira gusenya ibyagezweho, ahubwo rije kubaka no gusigasira no kongerera ubushobozi ibyagezweho. Green Party oye! Green Party oye! Abakandida depite wacu oye! Igihe cya demokarasi aho niho heza. Amashyi menshi cyane. Banyakubahwa muteraniye hano, ngiye kuyobora iki gikorwa. Nitwa Tuyishime Deo, nkaba n'umunyamabanga ushinzwe itangazamakuru n'itumanaho mu ishyaka Green Party. Ndagira ngo rero mbere y'uko twinjira mu zindi gahunda, dusabe umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge atanga ikaze kugira ngo dutangize iki gikorwa. Murakoze, muramanza mwana dusuhuza. Muraho, mwiriwe, murakoze. Nagira ngo nshimire abantu bari hano umutuzo bafite. Turi rero nk'uko tubizi, turi mu gihe cyo gutegura amatora azaba ukwezi kwa 9. Ni muri rwego rero uyu munsi hatangiye ibikorwa byo kwiyamamaza. Aho turi ahangaha abaje Green Party tubahaye ikaze mu karere ka Muhanga, by'umwihariko aha mu murenge wa Nyamabuye. Nagira ngo mbahe ikaze mutangire ibikorwa byanyu mwituze nk'uko mwaritangiranye, kandi umutekano ndetse n'ibijyanye n'ibikorwa byanyu mwateguye nk'uko mwatwandikiye mukabitugezaho mubikore nk'uko mwabiteguye. Murakoze. Green Party oye! Demokarasi oye! Ubumwe n'ubwiyunge oye! Aho ni heza. Murakoze cyane. Arakoze umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge. Banyakubahwa abakandida depite muteraniye hano, ndagira ngo twinjire mu kanya ko kwakirana kugira ngo imbaga iteraniye ahangaha imenye abantu izatora abaribo niye mpinduka bazanye. Mwabivuze muvunagura, ariko ndagira ngo mubivuge birambuye kugira ngo iyi mbaga yose yumve amagambo meza cyane. Ni muri urwo rwego nsabye kugira ngo mbere y'uko fata umwanya muremure sabe perezida w'ishyaka yigire hino aradufasha muri ibi bikurikira. Aratugezaho imigabo n'imigambi y'ishyaka n'ibikubiye muri manifesto y'ishyaka, ndetse ashyire atwereke n'abakandida depite bari aha ngaha. Murakoze. Green Party oye! Demokarasi oye! Abanyamuhanga oye!
igihe cya Abanyamuhanga oye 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 Repubulika y'u Rwanda oye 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 Green Party oye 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 turishimiye cyane kuba tugeze hano mu karere ka Muhanga iwacu i Muhanga twongeye kwishima nawe rero bwa mbere twageze n'umwaka ushize twari turi hano kwiyamamaza kuri mu matora ya perezida wa repubulika ariko ubu twagarutse tuje kwiyamamaza mu matora y'abadepite y'abashinzwe inteko ishinzwe amategeko. Murabizi ko amatora azaba mu kwezi kwa 9 tariki 3 ubushize twiyamamazaga turi umuntu umwe ariko ubu twazanye n'abakandida 32 bose baje guhagararira ishyaka iharanira demokarasi no kurengera ibidukikije. Ubwo nagira ngo mbanze mbereke abo bakandida mbere yuko dukomeza. Nasaba abakandida ko bakwegera hano imbere. Oye demokarasi oye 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 Abadamu begera imbere. Green Party oye! Abakandida bacu oye! Demokarasi oye! Uburinganire oye! Abanyamuhanga oye! Repubulika y'u Rwanda oye! Nuko aho nibo bakandida bacu harimo abategarugori cyangwa n'abadamu. Iyo turi kimwe abagore 14 abagabo 18 bose abakandida 22 murumva ko ihame ry'uburenganire twaryujuje neza tunarirenza abagore bakaba ari 14 abagabo 18 kuko abagabo barizo gakira cyane naho byose bingana tegeko y'ikiganya 30% twarayirengeje twese mu kwa 9 ntabwo tuzatora umuntu ku muntu aho batora ishaka amatora y'abadepite batora ishaka ishaka ikirango cya Green Party kizaba kiriho inyoni y'ikizu abandi bita kagoma aho niho turareba ni utora iyo kagoma icyo kizu zabutoye Green Party zabutoye bana badepite bose nibo bazaza kutubagarira mu nteko ishinga amategeko buragira ngo basabe mwongere mu cyane murakoze cyane. Abakandida bacu oye! Green Party oye! Uragira ngo nshimire MC Ndagatuye Kamurari murakoze cyane. Nimuze tuyitore duhamye neza ko ishoboye n'imbaraga z'urubyiruko n'icyizere cy'ejo hazaza umurongo mwiza w'abaturarwanda. Green Party isize imbere iterambere idore u Rwanda rukomeze. Ubunararibonye n'ubwitonzi
nyakubahwa perezida nongera mbagore gato mugaruke kugira ngo mutugezeho imigabo n'imigambi y'ishyaka. Abantu bakomeje kwibaza ngo ese aba bantu nitubatora bazatugeza kuki, ese iri shyaka rifite ibigwi? Ibi byose navuze ngo njye ndi muto, umukuru niwe wabisubiza. Mwafata ijambo Kibonge na Gasasira nabo bakaba bitegura kuza mu kanya. Murakoze. Abanyamuhanga oye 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 oye. Yes, twongeye kwishima kongera kuganira namwe.
hano ni sawa mpagaze hano cyangwa nje ari sote imigabo yacu n'imigambi abenshi murayizi cyangwa mwarayumvise n'umwaka ushize twayivuguruyemo kubera ko mu bishi twagiye tuvuga tuje mu gihugu hari ibyo leta y'u Rwanda yemeye ikabikora ikabikosora natanga nk'urugero twari twavuze yuko tuzaharanira yuko agashahara k'abashinzwe umutekano bacu kakongerwa twavugaga abapolisi n'abasirikare cyane cyane bariya bari ku ipeti ribanza aho bita ba private constable ntabwo ari ibanga aka gashahara karungijwe ariko ntabwo ari cyane cyane kuko tubyifuza ariko nibura hari icyakozwe urumva ibyo twarabyishimiye kandi turabishimira leta y'u Rwanda ko nayo yashoboye kumva mu bitekerezo byacu hari ibindi twari twavuze kuri mituweli ko ukuntu yari imeze itsinda kugira agaciro kwishyura kwayo bigoye barabivuguruye uburyo bisigaye byoroshye mu buryo ariko hari n'ibindi bitashaka ko bikorwa mu bijyanye n'umutekano twari twavuze ko tuzamekera juru setirite zadufasha mu kugira umutekano iyo setirite twavugaga ko yadufasha cyane kureba kubona ngo tubona abasirikare bajya ku mipaka yose y'igihugu leta y'u Rwanda yaremeye kuyizana setirite abantu bari badusetse ngo ntabwo bishoboka byemeye ko bishoboka ndumva iri hafi kuza ni byinshi ubu ngo dufite icyizere yuko n'ibindi turi buvuge cyangwa turimo guporopoza nabyo bizumva bizagira agaciro kandi namwe mutizeye mukadutora kajya mu nteko ishinga amategeko n'ibindi byinshi mwumva ko bidashoboka kuko bavuga ngo iyo gaju ntabwo bishoboka mwumva ko byashobotse n'ibindi mwumva ko bidashoboka bizashoboka ni ukuvuga ngo gahunda ituzanye hano ni ukubasaba amajwi mutwizere tariki 3 z'ukwa ebyiri z'ukwa cyenda ukuvuga ngo abari mu mahanga bazatora batora ishyaka Green Party azaba hari inyoni y'ikizi Kagoma nibo bagomba gutora nimuhatora ntabwo muzicuza muzishima tuzi yuko hari ibibazo by'amazi amazi meza yo kunywa inaha ni ikibazo iyo gahunda turayifite mu migabo n'imigambi yacu ko buri muturage buri muturarwanda yagezweho amazi meza yo kunywa ndetse hafi yo mu rugo cyangwa se iwe mu rugo aho bidashobotse nibura aba ari aho hafi robine yo kunywa amazi kuko atera za amibe n'izindi ndwara nabizi icyo kibazo tugifite muri gahunda kandi tuzagera mu nteko ishinga amategeko tuzareba ko dushaka amategeko dushake n'amafaranga abikora muzi ko inteko ishinga amategeko ari itora bije ikayiha leta ikazishyira mu bikorwa icyo gihe muri iyo bije tuzareba ko amazi agera ku baturage bose mu Rwanda hari ibibazo bihari mu gucukura kw'amabuye y'agaciro turi kwina mujya gucukura za kariyeri mucukura za korota mugacukura za wolfram n'ibindi n'ahari yitwa kano karere wa Muhanga ziko bacukura amabuye n'ahandi hose nini wakiriya hakurya hose bacukura za korota aho hose tuzi ko habamo ibibazo babicukura nabi abantu bamara gupfira ibisimu bagapfiramo ugasanga nta gahunda ihari umutekano uraho muri abo bantu bacukura cyangwa se n'ubwishingizi buhari ni ukuvuga ngo abantu bakurikira amafaranga gusa ariko ntibarebe ubuzima bwabo noneho ugasanga n'ikindi bangiza n'ibidukikije bakabicukura ariko bakamenaho bakabindi bakamena mu mazi y'amazi akahita yangirika ndetse bikavamo n'uko twabona n'amashanyarazi muzi yuko ari uruganda rwagomba kugira rw'amashanyarazi twashoboye kubona umuriro kubera ko rwabuze amazi bitewe n'ibitaka byamenwe mu mazi ni ukuvuga ngo uru ruganda rubura amazi yo kuzana umuriro ibyo byose tuzavugana amategeko dushyiraho umutekano dushyiraho gahunda ku buryo abantu bacukura amabuye y'agaciro bagira umutekano n'ababishinzwe bakabona n'amafaranga neza kandi tukageza n'umusaruro tugura tubitwara i Burayi gutyo tukabona makeya dushobora kuba twageza hano tukabonamo natwe amafaranga menshi cyane ubu iyo gahunda turayifite ubuhinzi n'ubworozi nabwo turabufite muri gahunda neza yuko umuturage ahinga akihaza tukagira ibiryo bihagije ndetse tukajya n'ibyo tuba twasagurira amasoko ariko twabanje kwihaza mu rugo
tuzashaho agronome, tuzashaho itegeko ritanga agronome ku rwego rw'akagari, abe ari aho ahemba ku kagari ashinzwe kurebera abaturage biwe mu midugudu ko bafite gahunda zo guhinga neza, ko ibyo bahinga byose ari byiza. Icyo ubutaka twari twatuvuzeho n'umwaka ushize, nacyo kiri muri gahunda yacu kugira ngo tugire uburenganzira ku butaka bwacu, bube ari umutungo wacu bwite, kubera ko ubu twese turabukodesha. Nanjye ndakodesha ubutaka imyaka 25. I Kigali hose nta muntu ugira ubutaka, twese turakodesha. Turifuza yuko hazajyaho itegeko niho dutanga ubutaka bwa leta, leta ikagira ubutaka bwayo n'abaturage bakagira ubutaka bwayo, n'uwo musoro w'ubutaka ukavaho. Leta igashakira ahandi amafaranga, kuko ntabwo leta yabura aho ikura amafaranga, kuko ushobora no kuyakura kuri aya mazu kubikora biri ku butaka byo byasura umusoro, ariko umuturage ntawe usura. Ibyo byose biri muri gahunda. Amategeko amwe tuzayavugurura, ayandikishijeho amashasha, dufatanyije n'abandi bazaba muri mu nteko ishinga amategeko. Niba gahunda ni nziza dufite, ni nyinshi cyane, ariko ibyo byose ntabwo bizakunda tudatoye Green Party. Nimutayitora muzicuza. Tuzamara imyaka 5. Urumva abadepite mwatoye, mutarutoye ntumva muzicuza imyaka 5, muvuga ati twari kubatora bino byariko byakemutse. Uvuga muvuga kuzatora Green Party kugira ngo buri wese azishime, kandi n'ikifuzo ciwe ko tufite gahunda nziza yuko mu byo turaza dukora amategeko tumanuka tugishe abaturage inama mbere yuko dukora ayo mategeko, kugira ngo batange ibitekerezo byabo. Ntabwo twifuza gukora amategeko abaturage banje nyuma yabo bayinubire, twifuza ko dukora amategeko abaturage be kuyinubira nyuma yabo. Kandi tushakuraho no ku rwego rw'ikoranabuhanga, ku buryo umuntu ashobora gutanga igitekerezo, yaba ari umuryango udaharanira inyungu cyangwa sosiyete runaka cyangwa umuturage runaka, kuri interineti ku rubuga rw'inteko ishinga amategeko, umuntu ashobora gutanga igitekerezo cy'umushinga w'itegeko runaka. Noneho asaba abandi bantu kuba bagitora kuri interineti. Nagitora nabo n'abantu bageze ku 50,000. Inteko ishinga amategeko yicare yige ku icyo gitekerezo cy'uwo muntu. Ni ukuvuga ngo twaduhaye abaturage ubushobozi nabo gushyiraho amategeko atari inteko gusa yonyine. Ni ukuvuga ngo umuntu ufite igitekerezo cyawe cyo kuzaguheramo, utabonye umudepite wo gukibwira nawe wabyandika ku rubuga rw'inteko, nyuma yaho bikashobora kuba byavamo itegeko. Ni byinshi cyane. Ubu ntabwo ari njyewe ngiye uri kwiyamamaza. N'ubushize dufite abadepite, kandida depite 32. Nagira ngo nje guhamagara muri bamwe baze kuba bafite ikintu badusangiza. Ndabanza n'umudepite n'umudamu kandida depite Aime Uwizeyimana agiye tunatubwira. Murakoze. Green Party oye oye oye, demokarasi oye umwana oye igihe kirageze cya demokarasi. Murakoze abaturage beza ba Muhanga, banje kubasuhuza. Mukomere cyane, twizeye ko muzadutora. Nicyo mpereho kuko twaje gushaka amajwi, tubakeneyeho amajwi kubera gahunda nziza tubafitiye. Bose muzadutore, muzareba ku rupapuro rw'itora, muzabonaho Green Party, ikirango cyawe kizaba kiriho cy'inyoni ya kagoma nk'uko babasobanuriye, mudutore. Twaje rero kubasaba amajwi dufite imigambi myiza, tubafitiye imigambi myiza, tubafitiye gahunda nziza yo kubateza imbere. Ni nziza, ni nyinshi cyane, kubivuga ni byinshi, ntabwo twanabirangiza twararaha, ariko twababwira muri makeya. Ku bijyanye n'uburezi, yewe nakoze uburezi imyaka myinshi, ibibazo abarimu bafite ndabizi. Nimudutora rero nanjye nzaba ndimo, nzagenda mfate iya mbere nganire na bagenzi banjye tuzaba turi kumwe mu nteko, kuko singewe njyenyine uzaba urimo, mbavuganire. Abarimu bafite ikibazo cy'ubuzima, umushahara mukeya uri hasi, kandi ufite ubuzima budashimishije, ntabwo wakwigisha neza. Ubwo rero abana bacu baziga neza ariko na mwarimu abayeho neza. Muzadutore, abarimu tuzabavuganira ku buryo babaho neza, bagira umushahara ushimishije, babasha kubaho neza bafite aho kuba, ku buryo n'akazi bazagakora neza. Ikindi tuzabafasha ni ikijyanye abaturage by'umwihariko ba Muhanga bafite ikibazo cy'abazunguzayi muri uno mujyi.
abazunguzayi bafite ikibazo gikomeye kandi bakeneye kubaho nabo. Tuzabavuganira ku buryo tuzazatora itegeko ribarengera, haboneke ubufasha bw'amafaranga kuko leta ifite amafaranga. Ayo mafaranga rero agomba kumanuka umuturage akayakoresha nawe akabasha kubaho neza. Tuzabavuganira rero babahe amafaranga mukore mubeho neza. Icyo ni ikibazo gikomeye, ntabwo ari mwe mwenyine mugifite ariko Muhanga by'umwihariko kirahari. Ikindi kibazo gihari ni ikijyanye n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro nk'uko babivuze. Hari gucukura mu kavuyo, nta mategeko ahamye ahari. Nimudutuma rero nka Green Party tuzagenda tutora amategeko asobanutse asobanura neza ibijyanye n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, ku buryo ntawe uzaba urimo gucukura amabuye y'agaciro mu buryo butemewe. Kandi tuzakora ku buryo n'ikigo gishinzwe amashyamba, mwumvise ko ishyaka ryacu rishinzwe no kurengera ibidukikije, ikigo gishinzwe amashyamba cyitwa Fonerwa nta ngengo y'imari gifite ihagije. Tuzakora ubuvugizi rero kugira ngo babone ubushobozi. Hari byinshi dufite ariko na bagenzi banjye barakomeza babwire. Murakoze. Murakoze cyane kandida Depite Aime. Nagira ngo mpamagare n'umukandida w'umujeni akaba kandi ahagaye n'ishyaka mu ntara y'Amajyepfo yitwa Fedeni. Waje kuvuga gahunda y'abajeni, atubwire neza uko abajeni bafite gahunda. Green Party oye! Oye, oye, oye! Murakoze kuba mwaje kumva imigabo n'imigambi tubafitiye nka Green Party. Umujeni uri mu ishyaka rya Green Party, imigabo n'imigambi dufitiye urubyiruko, tubafitiye imigabo n'imigambi iteye gutya. Icya mbere, kuba urubyiruko igihe cyose bahora batubwira ngo turi Rwanda rw'ejo. Turifuza ko urubyiruko abari mu kigero cyanjye cyangwa abari hejuru yanjye ko twaba u Rwanda rw'ubu tukareka kuba u Rwanda rw'ejo, kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi tutabura amahirwe nk'ay'abakuru baturuta bafite. Tugomba kubavuganira, tukavuganira urubyiruko kugira ngo batwempowaringe cyangwa baduhe imbaraga, kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi umunsi bazaba batagihari abo basaza bagenda basaza, urubyiruko ruri inyuma yacu natwe turi muri iki kigero, kugira ngo tubashe kwiteza imbere, dusigarane experience abo basaza bafite ubu ngubu bari gukoresha ubu, kugira ngo tubashe kwiteza imbere mu mirimo ya buri munsi. N'urubyiruko rero imigabo n'imigambi tubafite nka Green Party, turifuza yuko twazatora amategeko arengera urubyiruko, bagashyiraho ibigo bishinzwe gufasha urubyiruko kubona amafaranga, kuko nk'urubyiruko nta ngwate rugira. Ariko nk'urubyiruko haramutse hatowe itegeko rirurengera, bibafasha kubona ubushobozi bwo gukora, nkeka yuko ayo mafaranga atabura. Nimuramuka rero mutoye Green Party, kijyanye n'urubyiruko kizaba gikemutse. Ni nk'aho muzaba mwigiriyeyo ku itariki 3 mugashyira igikumwe kuri iyi nyoni y'ikizu, kugira ngo ibibazo by'urubyiruko bikemuke. Icya kabiri, urubyiruko turifuza yuko batora amategeko arengera imikino n'imyidagaduro, kugira ngo stade ireke kuba imwe mu murenge umwe, ahubwo bakwirakwize ibibuga by'imikino ahenshi hatandukanye. Muramuka muteye Green Party mugatora iyi nyoni y'ikizu, ni nk'aho muzaba mwibereyeyo, muzajya muvuga byijyane. Mwanjye w'urubyiruko urumva sinabatenguha, mwanumye kandi ndi mugenzi wanyu. Murakoze. Murakoze cyane Ferdinand. Mwabonye umujeni, gahunda ni nziza cyane dufite ku rubyiruko kandi ntabwo abenshi tuzabikora. Nagira ngo mpamagare n'undi mujeni ari perezida wacu mu karere ka Muhanga, nawe aze. Kandida Depite Jean Luc, akaba na perezida w'ishyaka mu karere ka Muhanga.
Green Party oye! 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 Gahogo yacu oye! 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 Nanjye nshimishijwe no kuba mpagaze hano iwacu, kuzarura muzaba mufite ingenzi mu itorero. Rero ndumva nabaganiriza ku birebana n'imiyoborere myiza. Imiyoborere myiza ndahera ku bantu bo mu nzego z'ibanze. Abantu bo mu nzego z'ibanze havugamo ruswa cyane. Impamvu buravugwamo ruswa ni uko nta gashahara babona cyane nka ba mudugudu. None wowe wagenda umuganye nk'umuturage akubwira ko ugomba kumwaka. Icyo kintu kiri mu bintu muramutse mutoye Green Party nkanjye Jarike ukomoka iwanyu zabasha kubavuganiraho. Ikindi zasaba yuko ba executive b'utugari bayobora ahantu hanini, ariko uko tubakeneye tubasha kubabona ngo batugereho. Impamvu batatugeraho ni bwa bushobozi buke. Tuzasaba yuko byibuze bahabwa amamoto bakabasha kugera hose. Uwe executive wa hano kugira ngo azagere hakurya igifumba ni kure, kugira ngo azagere igihuma hamubera kure, kandi na hano akenewe. Tuzasaba rero yuko hanongerwa abakozi urwego rw'utugari byibuze bagere nko kuri 4. Ikindi kintu numvaga navugaho, tuzarwanya kiriya kintu umuyobozi mukuru w'igihugu cyacu Juri yanenze ku bayobozi imyitwarire mibi yabo, kuko mu miyoborere myiza hari ibitekerezo bihari bizima ariko bakaza babidukuraho abaturage, kandi dusengera twitoreye, ariko ntimanuka ngo twongere tuganire nayo. Iragenda ikicara hariya ibitekerezo tukumva byatugezeho bakandika ngo abaturage twarabyumvikanye, ariko bataje ngo batugishe inama. Icyo kintu ndumva kizakosorwa nimutugirire icyizere mugatora Green Party, kuko mu idarapo ryacu harimo ibara ry'umweru rivuga ko ari ugukorera mu mucyo. Tuzibanda ku gukorera umucyo. Banyamuhanga rero, Banyagahogo, Banyarutenga, Nyarucyamo ya mbere, Nyarucyamo kabiri, Nyarucyamo gatatu, mushyigikire Green Party, tuzabageza kuri byinshi byiza ejo mutazifuza. Green Party oye! Green Party oye! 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 Igihe kirageze! Igihe kirageze! Kiki cya demokarasi! Aho niho heza! Murasobanura. Arakoze cyane Jarike, abanyamuhanga murabyumvise. Gahunda yacu nuko kureba akagari shaka ko nibura hajyaho abakozi 4 bahembwa. Twavuzemo agronome ushinzwe iby'ubuhinzi n'ubworozi, tugira inama kugira ngo duhinge neza. Hari n'abandi bakozi tuzifuza ko atogwa budget izabikora, nk'uko mubizi ko babwiye inteko ishinga amategeko niyitora budget ikoreshwa. Uvuga ngo birashoboka, iyo tubabwira ko birashoboka cyane. N'izo nzego z'ibanze za mudugudu turifuza ko zigira akantu zibona, niba zibone n'amagare yo kuzifasha, zize kuba zikorera gusa, zikora ariko zifite ka motivation, zifite akimbazamushyi zishobora gukora neza, kugira ngo nabo bashobore nabyo bya ruswa bizacika, ariko n'abantu nabo bafite n'uburyo umuntu abafatamo neza. Byose tubifite muri gahunda nziza. Nuko nongeye kubashimira kandi nongera kubasaba amajwi yanyu ku itariki 3 y'ukwa 9 mutora ahari ikizu cyangwa kagoma, mu cyongereza bayita eagle cyangwa aigle Faransa. Iyo niyo nyoni ireba kure mu nyoni zose zibaho ku isi. Niyo nyoni iba hejuru ikabona akantu hasi ikahita kwasi ikafata iyo mbere hakiri. Niyo nyoni ireba ifi iri mu mazi ikayifata ikayikurayo ikagenda. Iyi nyoni idapfa, iyo ishaje igenda ikaryama ku rutare ikiyubura ikongera ikaba injeni ikasunika ikagenda. Ni ukuvuga ngo ni inyoni yihangana, ireba kure, ishishoza. Ni ukuvuga natwe twabonye iyo nyoni ariyo twakwiyitamo, natwe tuba abantu bareba kure, turebereye abaturage bacu b'u Rwanda, dushobore kuba twakwihangana kandi dushima n'ibyo bibazo byose. Mudutoye ntabwo muzicuza, muzishima cyane. Murakoze cyane, mufite amahoro. Green Party!
demokarasi woye. arakoze cyane perezida w'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije. nagira ngo nsabe umusingi wa demokarasi inoze. tunavuga kuri twebwe ishyaka ya demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda cyangwa Green Party mu migabo n'imigambi yacu dufite turimo kuba twavugurura amategeko hamwe n'amwe nubwo yaba yaratowe twasaba ko yasubwamo tukayanoza neza kurushaho n'iryo tegeko ry'ubutaka twumvise ko n'ubundi byari ku migabo n'imigambi yacu y'umwaka ushize mu matora ya twifuza ko kuriya musoro w'ubutaka uvaho mu minsi ishize twaje gutangaza yuko ahubwo avuga ati n'ubundi byari ni ukuvuga ngo twebwe icyo twavuga n'ubundi ntabwo tuzakira icyo twifuza ni uko twavugurura cyane cyane ikintu gikomeye ni uko mu Rwanda ntabwo umuturage ntabwo afite uburenganzira ku butaka bwiwe. ni ukuvuga ngo nta muntu ufite ubutaka, turakodesha ubutaka kuri leta. icyo twifuza cya mbere ni uko tugira ubutaka, ukagira ubutaka bwawe umutungo wawe bwite. noneho leta nayo ikagira ubutaka bwayo, kandi tuzi ko mu bindi bihugu uko bimera, leta igira ubutaka bwayo ariko hakabaho n'ubutaka bw'abaturage. noneho umuturage akagira icyapa cy'ubutaka cyiwe cyangwa icyangombwa cy'ubutaka cyiwe. uwo musoro tumva ko atari ngombwa ugomba kuvaho. leta yifuza amafaranga yo kuba yakora ibikorwa byayo, ibyo turabishyigikiye ko leta yashaka amafaranga, ariko turumva twashaka ayo mafaranga mu bundi buryo, kuko turavuga ngo ibikorwa biri ku butaka bibyara inyungu byo byakwishura uwo musoro. uvuga ngo ariya amazu y'ubucuruzi yakwishura umusoro, amazu akodeshwa ba nyiri batagituyemo yakwishura umusoro, ariko inzu utuyemo ntabwo igomba kwishura umusoro. n'ubutaka uriho noneho n'ikibanza ngo kitubatse nacyo kizacishura umusoro mwinshi cyane. turumva nitugerayo tuzongera tushyiraho gahunda yo kwiye tegeko ryasubiramo, kandi nta gitangaza kirimo, bibaho, amategeko arakorwa agasubirwamo. ibijyanye n'amadini ibyo byose biri muri gahunda y'uko habaho ubwisanzure mu madini, ndetse no mu migabo n'imigambi yacu birimo, ndetse no muri sosiyete sivile abantu bose bakishyira bakizana. niyo demokarasi twita demokarasi isesuye. turumva ibyo byose tuzabinoza n'itangazamakuru, nayo biri muri gahunda y'uko naryo twarishyigikira rikajyaho n'ikigega ndetse gishinzwe gufasha itangazamakuru twakise Rwanda Media Fund. icyo kigega cyane cyane ibinyamakuru byigenga cyangwa itangazamakuru ryigenga ritafite ubushobozi. n'ariya masoko ya leta apiganwa nabo bakayigiraho uburenganzira ko bapigana bakagira ikintu nabo babonamo, kuko biragoye kugira ngo bapigane n'ibigo bya leta nka RBA bagire ikintu babonamo, biragoye. ibi byose tumva amategeko amwe tuzayasubiramo, ariko tuzashyiraho n'amashasha, kandi turifuza nyine ko amategeko tuzajya dukora twajya tuganiriza n'abaturage. nicyo kintu twifuza cyane, kuko hari igihe abantu bashobora gushyiraho amategeko batagaze n'abaturage bumva ko amategeko meza, ariko abaturage ntibayishimire. ariko umuntu ashoboye kuganira n'abaturage mbere, kuko n'ubundi ko tuzaba turi intumwa za rubanda, tuhaganira nazo. hari umushinga w'itegeko ugiye kuza, none tukaza kuwutura dufite n'ibitekerezo by'abaturage. twashyizeho n'ikindi kintu kitariho mu Rwanda cyitwa Citizens Bill Office, tuzashyiraho ku buryo abaturage bagira uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo byava mu itegeko. tugashyiraho umurongo kuri interineti kuri abantu bageze nk'ibihumbi 50 batanze bakajya batora kuri interineti bavuga ko tushyigikiye ko igitekerezo runaka cyatangiza n'umuntu, cyatangiza na ONG, uvuga ngo umuryango sosiyete sivile, bakatangiza igitekerezo cyangwa se w'idini akavuga ndifuza itegeko kuri ikintu runaka, abantu bakagenda bagitoraho kuri interineti. nyuma yaho twabona abantu bagize 50 bagishaka, inteko ikaba yakwicara ikiga kuri uwo mushinga. bivuga yuko ni igitekerezo tugiye kuzana mu Rwanda, atari abadepite bonyine bagomba kuba batangiza ibitekerezo by'amategeko, ahubwo n'abaturage bashobora gutanga igitekerezo kikaba cyavamo itegeko, kugira ngo tube intumwa za rubanda neza, nabo bose abantu bafitemo uburenganzira. hari akantu mwavugaga mu modoka yamamazaga ibikorwa byanyu byerekeranye n'umubano w'u Rwanda n'ibindi bihugu, uwabivugaga avuga ati nta mubano w'u Rwanda n'ibihugu duturanye, murateganya gukora iki, muranenga iki bikorwa? umubano urahari, ariko ari utameze neza. nko ku kibugu cy'abaturanyi cy'u Burundi ntago bimeze neza. turumva yuko tuzashyigikira gahunda y'ibiganiro hagati y'ibihugu byombi mu rwego rwa diplomasi no mu zindi nzego, kugira ngo umubano wacu n'ubundi bariya n'abavandimwe bacu b'Abarundi tube twakunya guhahirana nk'uko byahoze kera. no muri Kongo naho hajya habamo utuntu tutamera neza, tuvuze ko naho twawutunganya neza ukamera neza. ni Bugande muri iyi minsi hamaze iminsi hari ibibazo
nayo n'abaturanyi kandi abavandimwe bacu nabo twagomba tukabitunganya ibyo bibazo murabizi ko abanyarwanda benshi bamaze iminsi bafunguye Bugande ibyo byose ntabwo bidushimishije turifuza ko twabisubiramo tukareba ifundo ry'ibibazo aho riri ibe ryakemuka tujye mu mubano mwiza cyane cyane mu baturanyi bacu mbere ko dutekereza muri Amerika n'ahandi tubanze aho dutuye muri region yacu tube tumeze neza twabishamo imbaraga nyinshi cyane kandi tumva twabiganiraho n'abandi badepite n'inzego za leta kugira ngo byaba byiza kurushaho. Hanyuma Dr. hari icyo mwagarutseho mu bijyanye n'ubukungu muravuga muti bya bintu by'amasoko afitwe n'abantu bamwe na bamwe ntago ari byiza ntago mubikeneye nyamara tuzi ko gahunda ya leta ari kuba abantu baba bari mu mashyirahamwe y'amakoperative ibintu nk'ibyo ngibyo murabihuriza he no kuba mwagira ko umuntu wese agenda agatangiza akantu kese muranenga amakoperative murashaka ko bikorwa gute? Oya ntabwo tunenga amakoperative ni ikintu cyiza cyane ndetse no guhuza abantu hamwe nabyo ni ibintu byiza. Ikintu turimo kuvuga nuko nko mu bigo nko muri business mu gukora business mu bukungu buri muntu wese afite uburenganzira ko yakora business ariko tutanze urugero nko muri transport usanga ubu nko mu mujyi wa Kigali hari ibigo nka 2 cyangwa 3 bishinzwe transport mu mujyi wa Kigali ni kuvuga ngo nta wundi muntu ushobora kuvuga ngo wavuga ngo ugiye gukora Kicukiro bakwemere kuko hari umuntu wafashe umuhanda wa Kicukiro hari umuntu wafashe umuhanda wa Remera hari umuntu wafashe umuhanda wa Kimironko ni kuvuga ngo ari ibigo byabifashe undi muntu ntabwo ashobora kugira ngo agire akiri ikintu cyese ugiye kujya ukajya muri na imodoka ziza tugiranira murabizi ko zisanga zitakibaho nazo kandi nabo barabari baziguze bakoze bafashe n'amakredi nizi za bisi za kwasitera abaziguze batashobora kujya muri ibyo barahombe turifuza yuko ibintu byasubirwamo neza yego nibyo ni byiza ariko bino nose bwe neza kubyo bitanga uburenganzira n'abandi bantu bashobora kuba bakora ubucuruzi atari kuvuga ngo ni ibigo 2-3 tuzabisubiramo tuganira n'abandi twe kumbya none suba neza ntabwo ari twe twenye twabigaho ariko tumva ko twe tubona ko buri munsi tumva ko abaturage babyinubira cyane cyane abacuruzi babyinubira ntabwo bavuga ko twe twenye dufite ibisubizo ariko nabo bafite ibisubizo abaturage niyo mpamvu tuvuga ngo ikintu dukora twifuza ko tuganira n'abaturage nabo twababaza ibitekerezo byabo tukaganira n'abandi babikoze ibyo turebe niba ibintu bishobora kuba byasubirwamo neza abantu bakabyishimira kugira ngo abantu babore binuba. Hari ikindi kintu mwagarutseho muri gahunda y'uburezi cyo kuringaniza indimi se bizashyirwa mu bikorwa gute se Ikinyarwanda kizangana n'Icyongereza n'Igifaransa n'Igiswahili bizagenda bite? Ikintu turimo kuvuga cyane ikintu cya bilingualisme nuvuga ngo turifuza ko politike ya bilingualisme y'indimi cyane cyane zombi Igifaransa n'Icyongereza yongera ikagaruka uko yigeze kubaho ariko ikurwaho hagaruka haza Icyongereza hejuru Igifaransa kijya hasi. Murabizi ko tugeze no kurega mu rukiko rw'ikirenga turega ko Igifaransa cyakongera guhabwa agaciro ariko ntabwo ikirego cyacu cyabwe agaciro ariko turifuza yuko izo ndimi zose zihabwa agaciro kugira ngo atari mu burezi gusa wonyine ariko no mu buzima busanzwe bw'igihugu muri za ministeri n'ahandi hose n'abantu bize Igifaransa bakoresha nkuko bakoresha Icyongereza. Ikinyarwanda cyo tugifite programme yihariye ko kigomba kwigishwa kuva muri Guardian kugeza kuri university byo turimva tuzashyiraho na doctora y'Ikinyarwanda.